Muraho neza abakunzi bacu baraho dukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje gukosora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitugeho tuzatsindire ku nota hejuru kandi bitatugoye. Ese ni ukubera iki tuba tuje gukosora kino kizami kiba kimaze gukorwa? Nuko ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizami kimwe kimaze gukorwa, wagerwaho mu kizami cyawe ukabona ibibazo 9 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe dukosoranye, ukabona ibibazo 10 biragarutse. Rero kugira ngo ujye mu kizami ukore mwite utsinda ikintu ubusabwa ni ukubonera ku gihe kino kizami kiba cyakozwe. Kugira ngo rero ujye uhita ukibonera ku gihe, ikintu ukora ntabwo kigoye, ujya aho hasi umukara ndetse subscribe ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose cyagufasha kuwajya mu kizami ukakora rimwe ugahita utsinda, ujya ahita ukibonera ku gihe. Murabizi ngenda bashyiraho amasomo agenda abafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, nkabashyiraho kiriya kibazo kiba gikunda kuza mu kizame, nkunda kugipostinga, nkakunda gushyiraho kino kizami kiba gikozwe ari icya mbere. Rero kugira ngo ibyo byose ujye uhita ubibonera ku gihe, ujya aho hasi umukara ndetse subscribe ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda ikintu cyose nshyizeho ujya urahita ukibonera ku gihe, utarindiye ko bagenzi bawe bagusharinga link. Mbibutsa ko ushaka kode cyangwa ushaka kwiga mu buryo bwa online, iyo ushaka kode utubwira akarere, ukatubwira itariki ushaka, ukatubwira isaha ushaka. Ikintu ubusabwa ni indangamuntu gusa, ubundi ukaduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri 0788351626. Ibyo tukabigufashamo aho waba uri hose mu gihugu. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online, uri kure bitagukundira ngo uze twigane mu ishuri, cyangwa bitewe n'akazi ukora bitagukundira ngo uze twigane mu ishuri, turakwigisha ukaduha amasaha weho ubona akunogeye ku munsi. Uratwandikira cyangwa uduhamagara kuri 0788351626, ukaduha ayo masaha yageze turaboneka. Tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bikunda kuza, tukaba twizeye ko nugerwaho uzakora rimwe ugahita utsinda. Ndakeka ko rero wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata agakaramu. Reka dutangiye n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi, ariko mwibutsa ko ikibazo cyose ubonyeho ujye uyifata nkaho kiraza mu kizami urakora mu kanya, ko uyu munsi kino kizami kiba gikozwe ari icya mbere, baba barakunda kuhazamo ibibazo byinshi. Kugira ngo rero ujye uhita ukibonera ku gihe ukanda subscribe aho hasi umukara handitse ngo subscribe. Ikibazo cya mbere kibaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese kino cyapa wowe turi gukosorana kino kizame uri kubona gifitiye ishusho? Iki cyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera cyangwa bw'umweru, n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umukara. Ni imodoka ebyiri, iri iburyo ni umukara, iri ibumoso ni umutuku. Ese kino cyapa gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Hano hari ibisubizo bine baba baduhaye, ugahitamo igisubizo cy'ukuri kimwe ukacyandika ku gapapuro. Aranga uburenganzira bwo gutambuka mbere. Beka ngo nta kinyabiziga kigendeshwa na moteri. Seka ngo ibyerekezo bibiri by'umuhanda. Deka ngo birabujijwe kunyuranaho. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo umaze kucyandika ku gapapuro. Ubonye ugiye kukivuga utari wamara kugihitamo, ubagaritse video kugira ngo wizere ko amanota ugize ari wari kugira kuri 20 yaba ari wowe wakoze kino kizame. Rero kino cyapa gisobanura handitse cy'ukuri nta kindi ni de, birabujwe kunyuranaho. Hari givuze kunyuranaho umuntu ntabimenye, ariko amubwira kudepasa agahita abimenya. Birabujwe kudepasa, ariko ikinyarwanda bazakoresha cyiza ni birabujwe kunyuranaho. Urabona ko iyo tugiye kunyuranaho dukorera mu ruhande rw'ibumoso, none imodoka iri mu ruhande rw'ibumoso iri mu mutuku. Ubwo kino cyapa gisobanuye ko bibujijwe kunyuranaho, ariko baba bari kubuza imodoka. Uba wadepasa cyangwa uba wanyura ku mapikipiki, kuri za velomoteri, ariko ntabwo wemerewe kudepasa imodoka. Birabujijwe kunyuranaho. Ndakeka ko usobanukiwe impamvu duhisemo de. Ndakeka ko nikiramuka kije mu kizami urakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka. Mwibutsa ko kode ziri koneka aho waba hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0788951626 ngushakire kode aho waba hose mu gihugu. Mbwira akarere ushaka, umbwira itariki ushaka, umbwira isaha ushaka, ahasigaye ngufatire kode. Maze kugushakira kode unyandikira kuri WhatsApp, ikintu cyose cyagufasha nkagenda kiguhera ku gihe, wagerwa ugakora rimwe ugahita utsinda. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo umuyobozi ngenda mu muhanda igihe ubugari bwawo dudatuma
anyuranaho nta nkomyi ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba ibi bikurikira. Uri kugenda mu muhanda, ubonye umuhanda ufunganye, ubugari bwawo ntabwo bwatuma unyuranyeho wateza inkomyi. Rero umuyobozi w'ikinyabiziga aba ashobora kunyura mu kayira k'abanyamaguru ariko amaze kureba kimwe muri ibi bagiye kutubwira. Aravuga ngo umuvuduko w'abanyamaguru, kareba se abanyamaguru bari kwirukanka cyangwa bari kugenda gahoro. Mbega ngo ubugari bw'umuhanda, ese umuhanda wacu urafunganye cyangwa seka ngo umubare w'abanyamaguru, ese hari abanyamaguru bangahe, ese hari babiri, ese hari batanu, ese hari umwe. Mbega ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Hano urabona iso cy'ukuri rero cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza usubizanye ubwitonzi, iso cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikintu uba ugomba kumanza wareba ni iso cy'ukuri nta kindi ni de, nta iso cy'ukuri kirimo. Kubera iki nta iso cy'ukuri kirimo? Ntabwo biba byemewe kunyura mu kayira k'abanyamaguru, ibyo wareberaho byose. Nta na rimwe umuyobozi w'ikinyabiziga aba yemerewe kunyura mu kayira k'abanyamaguru. Uranyura mu kayira k'abanyamaguru uraba ugiye kubateza ibyago. Nta nubwo wemerewe gutwara ikinyabiziga mu kayira k'abanyamaguru, ibyo wareberaho byose. Niyo mpamvu hano nta iso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ntabwo ari iso cy'ukuri, B ntabwo ari iso cy'ukuri, ndetse na C ntabwo ari igisubizo cyanya cyuri mu mujyi wa Kigali. Turaza tukakwigisha ariko tukigana turi kumwe, tukigana umunsi umwe ukurikiyeho ukagenda ugakora kandi ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwandikiye cyane cyane ku bantu bakunda ko badafite umwanya uhagije, bibaho, uratwandikira kuri 0789 nkaza nkakwigisha turi kumwe. Umunsi ukurikiyeho ukagenda ugakora kandi ugakora rimwe ugahita utsinda. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe ariko ntibireba amatara akurikira. Birabujijwe ko wakora andi matara ukayashyira ku kinyabiziga cyawe cyangwa utugarurarumuri uretse ibitegetswe cyangwa ibiba byarakoranywe n'icyo kinyabiziga, ariko ntibireba amatara akurikira. Hari amatara yo uba wahindura. Ayahe? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo amatara ndanga. Mbega ngo amatara ari imbere mu modoka. Sega ngo amatara ndanga burumbarare. Deka ngo ibisubizo byose nibyo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari ikemwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, amatara ari imbere mu modoka. Murabizi hari imodoka uzagendamo ubone irimo amatara ari imbere mu kinyabiziga, ubone wenda asuti asa umuhondo, ugere mu kindi usange harimo ay'ubururu, ugere mu kindi usange harimo ay'umutuku. Ariyo uba wayahindura ukayagira uko ushaka. Niyo mpamvu yo rino tegeko ntabwo rireba ushaka kuba wakora amatara ushaka ariko ari imbere mu modoka. Ibindi birabujijwe uretse amatara ari imbere mu modoka, aho yo uba wayagira uko ushaka. Ndakeka ko rumuzwitamo B, ndakeka ko rumuzwandika ku gapapuro. Ikibazo cya kane kikabaza ngo abanyamaguru batatanye cyangwa bagize udutsiko tudafatanyije gahunda kandi batanayobowe n'umwarimu bategetswe kunyura mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda no ku nkengero zigiye hejuru uretse ubutaka butsindagiye butandukanya imihanda ibiri bwo kunyurwamo gusa n'aba bakurikira, bwo kunyurwamo n'abandi. Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo bwo kunyurwamo n'abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda. Mbega ngo abanyamaguru bagize udutsiko tw'abantu benshi. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Iyo bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ndakeka ko mumaze kubimenya. Bashatse kuvuga ngo A iraba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ize kuba ari igisubizo cya nyacyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Wowe hano urabona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, abanyamaguru bashaka guhagarara akanya gato igihe bambukiranya umuhanda. Mujya mubibona cyane cyane mu mujyi, ukabona nk'imihanda ibiri ijya mu cyerekezo kimwe cyangwa ukabona mo hagati harimo akantu kameze nka jaride, haza ibinyabiziga byinshi, waba uri kwambukiranya nk'umuhanda ukaba waba uhahagaze mu gihe utegereje ko bigabanuka.
rero niho baba bari kuvuga. Ndakeka ko waramutse uhitamo weho A, ndakeka ko waramutse ukiyandika wapapuro, utari wahisemo ndizera ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizamini kiba gikozwe ari icya mbere. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo ibinyabiziga birekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo ibinyabiziga birekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje ibipimo bikurikira. Nka kwa kundi ibinyabiziga biba bigiye mu butumwa ni byinshi, byatonda umurongo urenze metero 500, ntabwo biba byemewe kuba byatonda uwo murongo, ahubwo babigabanyamo amatsinda, bakagenda babigabanyamo amatsinda. Ndakeka ko mwabibonaga muri cya gihe turi kwamamaza. Ese bagomba kugabanyamo ibipimo bifite amatsinda afite ibihe bipimo? Hano hari ibisubizo bine baduhaye. Iriya tsinda ubona iyo bagabanyije biriya binyabiziga byinshi mu amatsinda agomba kuba bifite ibipimo. Ibihe bipimo ari ngo utarengeje metero 50. Mbega ngo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 100. Seka ngo amatsinda atonze umurongo utarengeje metero 150, mu gihe kuri D bari twubwira ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari iso cy'ukuri, B ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Urabona iso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe hano? Ndizera ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cya nyacyo bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Ugomba kuba utarengeje metero 50. Murabizi ukuntu biriya binyabiziga byabaga bimeze, biba byatonda umurongo urenze metero 500 bakabigabanyamo amatsinda. Rero atsinda rigomba kuba rifite umurongo utarengeje metero 50, n'uriya mwanya uri hagati y'itsinda riri imbere n'iriri inyuma ugomba kuba utarengeje metero 50. Ndakeka ko usobanukiwe, ndakeka ko nikiramuka kije mu kizamini urakora mu kanya urahita ugikora. Ariko ibinyabiziga bya gisirikare byo ntabwo bajya babigabanyamo amatsinda. Niyo byaba ari byinshi byatonda umurongo urenze metero 500 bigenda ku murongo umwe. Ubwo nibavuga ngo ibinyabiziga bya gisirikare, ko impamvu mbivuzeho nuko nzi ko hari ikibazo kibibaza ko uzahita uvuga ko byo bidatondwa umurongo byagabanyijwemo amatsinda, byo bigenda ku murongo umwe. Ariko byo biba bigiye mu butumwa busanzwe babigabanyamo amatsinda atarengeje umurongo wa metero 50. Ndakeka ko waramutse guhitamo A, ndakeka ko waramutse kuyandika ku papuro. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese wowe turi gukosorana kino kizame, kino cyapa gifitiye ishusho? Kino cyapa rero gifite ishusho y'uruziga, ubuso bwera cyangwa bw'umweru n'umurongo ubereretse w'umukara. Kino cyapa gisobanura iki? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku papuro. Araba ngo iherezo ry'ibuzwa byose mu karere ku binyabiziga bigenda. Mbega ngo ntihemerewe guhagarara. Sega ngo umuvuduko ntarengwa wemewe. Deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano rero iso cy'ukuri cyanya cyari kirero mwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri amaze kukihitamo, ndakeka ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, iherezo ry'ibibuzwa byose mu karere ku binyabiziga bigenda. Kino cyapa ndakeka ko abantu bakibonyeho ni bake cyane mwakibonyeho. Kino cyapa ubundi bagikoresheje mwa ino mihanda yacu isanzwe, impanuka ntabwo zabarika, zaba ari nyinshi cyane, kuko kino cyapa kiba kivuga ko ibyo bakubuzaga byose ugeze ku iherezo ryabyo uragenda uko ushaka, ugakora ibyo ushaka mu muhanda, ukagenda uko ushaka ku muvuduko ushaka. Bakunda kubikoresha mwazi yiriya mihanda bita ngo ni freeways. Mu Rwanda ho ntabwo dukunda kubikoresha bino byapa, ariko nujya mu kizamini urabona bakikubajije, ingenzi ko waba ukizi ubusobanuro bwacyo, cyangwa wazajya mu bihugu byo hanze wakibona ukaba uzi ugisobanura iki. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125. Mu yihe ntera ikaba yamurika mu ntera bagiye kutubwira? Araba ngo muri metero 100, mbega ngo muri metero 75, sega ngo muri metero 25, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano rero igiso cy'ukuri nta kindi ni B. Ano matara ugomba kubimenya. Ano matara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera, ikaba yamurika muri metero 75, ukaba yakugezaho urumuri uri muri metero 75. Ese uramutse guhitamo B, ese uramutse kuyandika ku gapapuro utari wayihisemo, ndakeka ko nikiramuka kije mu kizamu uzakora uzahita ugikora. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 8 kibaza ngo ikitegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ikibazo cya 8 kibaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze cyangwa bitewe n'uko ibintu bimeze bitagishoboka kubona muri metero 200, ibinyabiziga cyangwa imitwaro bifite ubugari burenga metero 2.50 iyo bigenda mu nzira nyabagendwa. Iyo bavuze inzira nyabagendwa ni kimwe no kuvuga umuhanda, bigaragazwa ku buryo bukurikira. Ese bigaragazwa ku buhe buryo? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Arangwa inyuma ni itara, inyuma ni amatara 2 atukura. Beka ngo iyo bibaye ngombwa no kumera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro, ni itara ndangaburumba risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ngo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cya nyacyo, mu gihe kuri D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Hano urabona igiso cy'ukuri rero cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo 4 baduhaye. Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndizera ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko igiso cya nyacyo wamaze kugihitamo, umaze kucyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri rero nta kindi ni hano, igiso cy'ukuri nta kindi ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Murabizi inyuma bari amatara 2 atukura, naho iyo bibaye ngombwa no ku mpera y'amabondo y'ikinyabiziga cyangwa y'imitwaro ni itara ndangaburumba risa n'icunga rishije cyangwa ry'umuhondo. Ndakeka ko uramutse guhitamo rero C, ndakeka ko uramutse kuyandika ku gapapuro. Iyo uhisemo A, yego ni igiso cy'ukuri ariko baraguha 0. Uhisemo B, yego ni igiso cy'ukuri ariko baraguha 0. Ugomba guhitamo inyuguti ivuga ko byombi biraba ari ibisubizo bya nyabyo. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo iki? Kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho byone byumvikana mu ntera ya metero 20. Cyavuzeho ni kiri muri metero 20, ukaba wabyumva. Ibihe rero? Ari wa ngo amapikipiki, B ngo velomoteri, C ngo ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye, D ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese ibinyabiziga biba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikana mu ntera ya metero 20 ni ibihe mwa bino bisubizo 4 baduhaye? Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cya nyacyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni B, velomoteri. Velomoteri bifite ibikoresho by'ihoni byumvikana mu ntera ya metero 20, ku buryo ivuze ihoni iri muri metero 20 ukaba wabyumva. Kandi bitewe n'ukuntu ikinyabiziga gikoze, biba bifite ibikoresho by'ihoni bigenda byumvikana mu ntera zigiye zitandukanye. Ndakeka ko niba kubaza mu ntera ya metero 20 uzahita uvuga B ariyo velomoteri. Ndakeka ko uzahita uyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma ni itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dusiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Zigaragazwa ku buhe buryo? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye. Ntabwo bigishoboka kubona muri metero 200. Ni igihe cy'izuba hari nk'umucucu cyangwa se ni igihe cy'imvura hari nk'ibihu. Rero hari ukuntu bagomba kugaragazwa kugira ngo umuyobozi w'ikinyabiziga akiri kure amenye ko bashobora kumubera imbogamizi, amenye ingamba arafata zaba izo kugabanya umuvuduko cyangwa guhagarara bakamanza bagatambuka. Bagaragazwa ku buhe buryo? Arango ni itara rimwe cyangwa menshi yera. Beka ngo amatara menshi y'umuhondo, Seka ngo amatara menshi asa n'icunga rishije, Deka ngo ibisubizo byose nibyo. Wowe hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo 4 baduhaye. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. N'igiso cy'ukuri nta kindi ni D.
ibisubizo byose nibyo. Ni itara rimwe cyangwa menshi yera, amatara menshi y'umuhondo cyangwa amatara menshi asa n'icunga rihishije. Ndakeka ko ari umuzi guhitamo D, ndakeka ko ari umuzi yandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 11. Kirabaza ngo bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka igumaho iri uko yaba yikoreye kose ku kazamuko cyangwa ku gacuri bya 16%, imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma n'iyo umuyobozi yaba atarimo. Ese ubuhe bwoko bwa feri? A ngo feri yo guhagarara umwanya munini, B ngo feri y'urugendo, C ngo feri yo gutabara, D ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni A, feri yo guhagarara umwanya munini. Bari banabikubwiye mu kibazo, barakubwira ngo imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma n'iyo umuyobozi yaba atarimo. Ese iyo umuyobozi w'ikinyabiziga atari mu kinyabiziga, icyo kinyabiziga urumva kiba kiri kugenda? Oya, kiba gihagaze. Rero haba harimo feri yo guhagarara umwanya munini. Niyo mpamvu hano duhisemo A, niyo mpamvu tuyanditse ku gapapuro. Utari wahisemo ndizera ko nikiramuka kije mu kizamu uzakora ejo cyangwa se mu kanya urahita ugikora. Ndakeka ko muzihitamo rero A, ndakeka ko muziyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 12. Kirabaza ngo utugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira. Ese utugarurarumuri ariko turi mu mbavu z'ikinyabiziga tuba tugomba kugira irihe bara? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. A iravuga ngo umuhondo, B ngo A iravuga ngo umweru, B ngo umuhondo, C ngo umutuku, D ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese turatugarurarumuri tuba turi mu mbavu z'ikinyabiziga tuba tugomba kugira irihe bara? Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota turi buze kugira kuri 20. Nta kino kizame kiba gikozwe ari icya mbere. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo maze kucyandika ku gapapuro. Turatugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara, igiso cy'ukuri nta kindi ni B, tuba tugomba kugira ibara ry'umuhondo. Ndakeka ko muzi guhitamo B, ndakeka ko muzi kwandika ku gapapuro. Iyo bavuze ngo noneho turi imbere ku kinyabiziga uvuga ko tuba dusa umweru, ariko turi mu mbavu tuba dusa umuhondo. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo iyo bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe n'uko ibihe bimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura bitagishoboka kubona neza muri metero 200, udutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayobowe n'umwarimu iyo bagenda mu muhanda, iyo ku isonga hakaba hari abantu barenze umwe bagomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Ese bagaragazwa ku buhe buryo? Tegereze neza. Arangwa imbere ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso. B ngo inyuma ni itara ryera ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo w'abanyumuhanda mo kabiri. C ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. D ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Hano urabona igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko igiso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo amaze kucyandika ku gapapuro. Igiso cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Neza mwa kino kizambe twakoze hari ikindi kibazo kijya gusa nk'iki. Ureba ahantu bitandukaniye uvuga se no kwera iki cyo bashubije se, hano bakaba bashubije D ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ureba ahantu bitandukaniye, genda usubire kuri video usubire mu ibyo bibazo wabanje urebe kiriya kibazo, urahita ubona ahantu bitandukaniye bino bibazo byombi. Ariyo mpamvu hano twahisemo D, mu gihe kuri cya kindi cyo ruguru twari twavuze ko igiso cy'ukuri ari C. Wenda ndakeka ko rumaze guhitamo rero hano D, ndakeka ko rumaze kuyandika ku papuro. Baguha ikibazo bagahinduramo akantu gato ukabona bahise bahindura ikisubizo. We waba wari uzi ko ari C ukabona bahisemo D. Rero ni ingenzi ko uba ugomba gukosora ibizame byinshi ukareba ari amasomo ngenda mbashyiriraho agenda bafasha kumva neza bino bibazo biba byabajijwe, kugira ngo nimugerwaho muzakorere imwe muhite mutsinda. Mwibutsa ko ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda aho waba hose mu gihugu, uranyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0789 935 aho waba hose mu gihugu ndakwigisha, ukampa amasaha abonekaho ku munsi akunogeye. Iyo ageze ndaboneka nkakwigisha ukazakora rimwe ugahita utsinda.
Ikibazo cya 14 kikabaza ngo utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira. Mu bihe bihe? Hano ibisubizo bine baduhaye, urahitamo kimwe cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. Aravuga ngo iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Mbega ngo iyo badatatanye kandi bayobowe n'umwarimu. Seka ngo iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Deka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tigeze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndakeka ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Iso cy'ukuri nta kindi ni se. Iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Kuko aramutse amategeko hari yihariye hari amategeko, haba hari amategeko wenda hari nk'ibyapa bibuza kuhaca. Rero iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso nibwo rino tegeko riba ryakurikizwa. Ndakeka ko muzitamo rero se. Ndakeka ko muzikandika ku gapapuro. Ukeneye kode nawe uratwandikira ngo damagara tukabigufashamo aho waba urose mu gihugu. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyiri karita cyangwa biranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro haba mu magambo cyangwa mu baruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Ikinyabiziga cyawe kiragonze ntikizongera gusubira mu muhanda, cyangwa se hari n'ikindi kintu cyakibaye ku buryo kitarara kiri gukora. Rero bigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro haba mu magambo mu baruwa ishinganye cyangwa se mu magambo. Ibyo bikorwa mu minsi ngahe rero? Araba mu minsi 5, beka ngo mu minsi 8, sega ngo mu minsi 15, deka ngo nta giso cyo kuri kirimo. Ese wowe urabona igiso cyo kuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Mwitegereze neza musubizanye ubwitonzi igiso cyo kuri mu cyandike ku papuro kugira ngo muze kureba amanota muri buze kugira kuri 20 mwa kino kizami kiba gikozwe ari icya mbere. Ndakeka ko igiso cy'ukuri wamaze kugihitamo. Ndakeka ko igiso cyanya cyo maze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni B. Bagomba gukorwa mu gihe kitarenze iminsi 8. Ndakeka ko muzihitamo B. Ndakeka ko muziyandika ku papuro. Utari wahisemo ndizera ko nikiramuka kije mu kizamu uzakora uzahita ugikora. Bigomba gukorwa mu gihe kitarenze iminsi 8. Ikibazo cya 16 kibaza ngo kunyuranaho bikorerwa. Hari givuze kunyuranaho umuntu ntabyumve wavuga kudepasa agahita byumva. Kudepasa bikorerwa, kunyuranaho bikorerwa. Ara ngo mu ruhande rw'iburyo gusa. Beka ngo igihe cyose ni ibumoso. Sengwa iburyo iyo unyura ku nyamaswa, deka ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ese kunyuranaho bikorerwa he? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20. Rero kunyuranaho bikorerwa ni igiso cy'ukuri nta kindi ni D. Nta giso cy'ukuri kirimo. A ntabwo ari igiso cy'ukuri, B ntabwo ari igiso cy'ukuri, na C ntabwo ari igiso cy'ukuri. Abenshi kino kibazo iyo mukibonyeho hari ubwa mbere muhitamo B ku gihe cyose ari ibumoso. Kunyuranaho bikorerwa ibumoso, ariko iyo bavuze ngo igihe cyose ni ibumoso uhita uvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ko hari igihe bishobora gukorerwa iburyo bitewe n'ahantu uri kugana, bitewe n'isangano ry'umuhanda ugezeho ukuntu rimeze. Ndakeka ko muzihitamo D. Ndakeka ko muzikandika ku papuro. Ubwo niba baramuka bagiguhaye kino kibazo bakaba B ni ibumoso uzahitamo B. Ariko niba bavuga ngo igihe cyose ni ibumoso uzahita uvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko usobanukiwe. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo ntibyemewe gukoresha telefoni. Telefoni ko ari izacu bari kutubuza kuzikoresha he? Araba ngo mu biro bya leta, beka ngo mu biro bya polisi. Se ikavuga ngo igihe utwaye ikinyabiziga, deka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese nitwemerewe gukoresha telefoni zacu ryari? Hano ndakeka ko wamaze guhitamo igiso cy'ukuri. Hano ndakeka ko igiso cyanya cyo wamaze kucyandika ku papuro. Telefoni zacu ntituba twemerewe kuzikoresha ryari? Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. Igihe utwaye ikinyabiziga, kuko biba byaguteza ibyago. Uri kugenda utwaye ikinyabiziga urangariye no muri telefoni, ntabwo biba byemewe. Rero igihe utwaye ikinyabiziga ntibyemewe gukoresha telefoni. Mu biro bya leta aho murabizi hari serivisi dusaba nyinshi, tukanabahamagara bakanadufata tukavugana bakagira serivisi baduha. Mu biro bya polisi murabizi niyo habaye impanuka turabahamagara tukabamenyesha bakaba baza kandi bakatwitaba. Ariko igihe utwaye ikinyabiziga ntiwemerewe gukoresha
telefone. Ndakeka ko uramutse uhitamo C, ndakeka ko uramutse kuyandika ku papuro utari wahisemo, ndizera ko nikiramuka kije mu kizamu uzakora cyangwa urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo mbere yo kunyura ku kindi kinyabiziga ni ngombwa kumenya ko, mbere yo kudepasa ni ngombwa kumenya ko iki ari ngo nta kindi kinyabiziga kinturutse inyuma. Mbega ngo umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. Sega ngo ikinyabiziga kinturutse imbere gishaka gukatira ibumoso, deka ngo nahiso cy'ukuri. Ese ni ngombwa kumenya iki mbere yo kunyuranaho? Ndakeka ko hano igiso cy'ukuri amaze kugihitamo, ndakeka ko igiso cyanya cyo maze kucyandika ku papuro, uba ugomba kumenya neza ko umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. Ntabwo waba imbere hatari kugaragara neza, ni nk'igihe cy'ibihuha cyangwa hari umucucu, ntabwo uri kureba imbere neza ngo uhite udepasa, kuko uba ugiye gukoresha urundi ruhande rw'ibumoso udasanzwe ukoresha. Murabizi mu Rwanda dukoresha uruhande rw'iburyo. Rero ukareba ko umuhanda ubona neza, kureba ko utari mu koni, ahasigaye ukitondera kunyuranaho kugira ngo udateza abandi bayobozi bari gukoresha umuhanda ibyago, nawe witeza ibyago. Murabizi bino byago harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu muba mugomba kwitonda. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 19, kirabaza ngo umurongo w'umweru urombereje uciye hagati mu muhanda uvuze iki? Murabizi no mirongo ibirombereje hagati mu muhanda hari ikibisobanuye, hari ikisobanuye igihe ucagaguye, hari ikisobanuye mu gihe uno murongo urombereje hagati mu muhanda udacagaguye. Ese mu gihe uno murongo umeze gutya uri kuwubona, niba ucagaguye uri kubibona, niba udacagaguye uri kubibona ku iriya shusho baduhaye. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari ikihe? Ari ngo umuyobozi wese abujijwe kurenga. Mbega ngo abanyamitende bemerewe kunyuranaho. Sega ngo kwahagarara biremewe, deka ngo guhindukira ku manywa. Ese hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Mbibutsa ko video y'amashusho yose abazwa nari bakoreye, genda uyirebe kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, kugira ngo nugiye kwa bino bibazo byere kujya bikugora byerekeye ku mashusho. Ukeneye ko hari ikindi kintu nkwigisha, cyandike muri comment, wibuke gukanda subscribe kugira ngo nimbishyiraho ujye uhita ubibonera ku gihe. Hari abantu benshi bakunda kumbwira ati kiriya kibazo postinga gikuba kiri gukunda kuza mu kizame ntabwo tukibona, ariko umuntu wese wakanze subscribe yishyiraho ahita abona notification ko hari ikintu kizeho, agakanda akakireba akagikosora, kiba cyagufasha kwitegura neza ikizami cya provisoire wazagirwa gukora rimwe ugahita utsinda. Rero ibuka gukanda subscribe mbere yuko urangiza ino video kugira ngo ikintu cyose nkizeho ujye uhita ukibonera ku gihe. Rero mu gihe uno murongo wera umuhanda urombereje umeze kuriya, umuyobozi w'ikinyabiziga nizo cyukuri nta kindi ni A. Umuyobozi wese w'ikinyabiziga abujijwe kurenga, umuyobozi wese abujijwe kurenga, kubera ko iyo ucagaguye ntabwo wemerewe kudepasa, ugomba kuguma mu ruhande urimo. Iyo udacagaguye uba waba urenga ugiye kunyuranaho cyangwa ugiye gukatira ibumoso. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajijwe mwa kino kizame cy'uyu munsi kirabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze mu masangano y'umuhanda ugenzurwa n'ibimenyetso by'amatara yaka gasanga ataka cyangwa adakora yakora iki? Ugeze hariya kuri feruje usanze ari amatara atari gukora, ese wakora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ari ngo guca mu isangano n'ubwitonzi nkaho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga. Mbega ngo gutwara neza nta gutinda mu isangano. Seka ngo guhagarara mu isangano no guha inzira y'abayobozi b'ibinyabiziga bituruka iburyo bwawe, deka ngo gucana amatara yose ndangacyerekezo ugakomeza. Hano urabona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cy'ukuri bamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo bamaze kucyandika ku papuro. Mugeze hariya kuri feruje ugasanga biriya bimenyetso byaka bidakora, aho biba biri gukoresha amatara atatu ariyo umutuku, umuhondo ndetse n'icyatsi, ugasanga ntabwo biri gukora. Ikintu uba ugomba gukora ni iso cy'ukuri nta kindi ni A, guca mu isangano n'ubwitonzi nkaho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga, kubera ko hari ahantu bashyira ziriya feruje akenshi haba hakunda kuba hari ibinyabiziga byinshi, ari ahantu imihanda myinshi ihuriye. Rero ugacanga mu isangano n'ubwitonzi nkaho nta kimenyetso kikuyobora kirimo, witondera abandi bayobozi b'ibinyabiziga bari gukoresha umuhanda w'aho hantu ugeze.
ndakeka ko kino kizame dukosora ari ikintu kigufashije. Ukeneye kuzakora rimwe ugahita utsinda, ikintu ubusabwa no gukosora kino kizame ukandika muri comment isomo ukeneye nkazabigushyiriraho, kandi subscribe hasi rero kugira ngo ikintu cyose kizeho ujye kibonera ku gihe. Ukeneye kode twandike kuri 0789351626, utubwira ko ari ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka. Ukeneye noneho kwiga mu buryo bwa online uraduha amasaha ushaka tukakwigisha waba urose mu gihugu. Ukeneye noneho kuba twaza tukakwigisha umunsi umwe, umunsi ukurikiyeho ukagenda ugakora kandi ugakora rimwe ugahita utsinda, cyane cyane ku bantu bari mu mujyi wa Kigali, uratwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0789351626 tukabibafashamo. Ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.